ngo akishi baramumwegereza atekereje ukuntu ari bumwice Imana iraza iramwongorera iramubwira ngo yewe Dawidi huma nta kintu uzaba Dawidi akajya mu munyenga wo ku ntacyo azaba humura ntacyo uzaba humura ntacyo uzaba biraza humura ntacyo uzaba ahangata ubikipu ku kibambasi cy'inzu ari muri humura nta kintu uzaba arangije ngo Sawuli aramwinani umwami wa gatatu aramwitegereza aramubwira ati mbega ikigabo mwanzaniye iki ni igisasi mu kintu imbere ntabwo Dawidi yasara bene aka kageni Dawidi bavuze ko azaba umwami ntabwo yasara Dawidi bavuze ko azaba umwami ntabwo yazana ibimyira Dawidi bavuze ko azaba umwami ntabwo yarira mu muhuri imbere iki ni igisasi kuko ijambo yivugiye arangiye ageze ku ngoma aravuga ngo nahenda kwandika ndakuvuga neza warabivuze nkanyura mu bikomeye nkavuga ngo ahari siyo yabivuze nahura n'intambara nkavuga ntahari siyo yabivuze nahura n'ibibazo nkavuga ntimana yacu itinda kuza ariko iyo yaje indundura ijambo ryayo ni ukuri abumva Imana haleluya haleluya tukakora mwihangane ngo Dawidi ndamushoje